ndabyibuka nari nigunze ubwo umukunzi yari yampunze ndetse yewe yanampinze byatewe n'uko namwinginze ngira nti si ubwo wankunze. Intimba yari yandenze, umwana yari yampunze ibyanjye byose byivanze, rubanda bose banyihaye, icyo gukora cyancanze numva neza birandenze. Uko umunya wakizinze wankozeho mba ndikanze, mbaza impamvu nigunze, gusubizanya agahinda karenze mu ijwi rituje ntibyanze. Ubwo nawe mbona urikanze, mu mutima nibajije ibibaye, nti noneho mana karabaye, ubwo nayobewe icyo ubaye, sinamenye niba urakaye, gusa disi wari ukeye nkumva wahaguma mpaka bukeye. Ubwo nyine bidatinze wareruye uti nagukunze, ntabeshye narabipinze, kuko mu bandi nabaga nahirinze kandi bikarangira bambenze, umutima wanjye wari wigunze. Nyamara inseko wabivuganye n'ubwitonzi wabikoranye byanyeretse ko utandukanye, mbona koko turaberanye, maze ubwo mbyemera ntazuyaje, none dore turarambanye. Rata warakoze kuza iteka, iyo ndyamye mu gituza nta kabuza ndatuza, wowe nta wakumbuza ngo ukunde iteka ubudatuza. Ndashaka uhorane nanjye nkube hafi, umbe hafi agatoki ku kandi njye ndyama nsinzire niyumvira impumeko y'umutima w'urukundo, mu gitondo uti mutware ntikarame mwamikazi. Iyi nganzo ni iyawe, yitwara ikunezeze, ikumara intimba n'agahinda watewe n'urukundo, ndabizi ko nzakomora ibikomere watewe n'urukundo, inkovu nkazisibanganya ukongera ukishima. Ngaho rero mwiza wanjye, kigira hino nkumara intimba, nkubwire udukuru two mu rukundo, nkwibagize abo bakubabaje, maze njye nawe twishyire hamwe intumbero y'iterambere.